cyangwa se n'amagambo umuntu arayumva ku ruhande kuko uyu mwana afite ubuhamya burebure bamufasha ari umwana mama we yamutaye yari asanzwe afite ubwami cyangwa se yarabanaga n'ubwami biragoye kubimuvugira iruhande kuko buriya mu matwi ye nawe ajya yumva kandi agakurikirana umwana twamufatiye imiti igihe kingana n'umwaka wose kandi ariko tumukurikirana tujya no gushaka abaganga ngo badufashe kugira ngo baturebere niba ubuzima bwe bushobora kuba bwahinduka bukavaho bwari buri kugera ubu ngubu dufite icyizere kiri ku ijana kuko amaze gusuzumwa inshuro zirenga enye batubwira ko umwana yabaye muzima kandi icyo umuntu ashimira Imana n'uwa mbere dufite n'ubusanzwe kesi nk'iyo yari ayifite ariko bitewe n'uko twumva ko gusenga bijya bigira umumaro kuko umuntu yakwizera wenda abana b'abantu n'uwa mbere niko byatugendekeye ubwo rero ngiye kugira ngo mujyane mu rusengero bamusengere numvaga aricyo ngendeyeho kuko Imana ikora ibitangaza abana b'abantu batamenya. Kurera ni byiza cyane, kurera umwana utari uwawe njye nabibonyemo umugisha mwinshi cyane ariko kuko hari ibyo Imana igenda mbona, hari ibyo Imana njye nabonye igenda ihindura kuva twakwakira uyu mwana abona no kuri hari umugisha uri kwinjira mu rugo cyane. Ubwo rero icyo nashishikariza ababyeyi ni ukugira umutima w'impuhwe wo gukunda cyane nk'abana nk'aba cyane, umutima w'impuhwe bakakira abana nk'aba ngaba badafite uburyo bwo kurerwa n'abandi. Twongeye tubaha ikaze kandi twongera kubabwira ngo mukomeze gukora subscribe abadukurikiye. Hanyuma turi kumwe n'umuryango hano ugiye gutangira utwibwira, ni inkuru ndende baraza kugenda batubwira mu ncamake urugendo rwabo, uburyo bafashe bagize umutima wo gufasha umwana wari ukiri mutoya, ariko reka batangiye batwibwira. Nitwa Rutayisire Fidele, nanjye ni umwe mu bagize uwo muryango, abari kumwe n'umudamu yabibwiye. Nanjye nitwa Omar Francine, nanjye ndi umwe muri uwo muryango wiyemeje kwakira umwana. Mwakoze. Fidele, uyu mwana mwamwakira afite imyaka ingahe? Mwamenye gute inkuru yuko umwana akeneye abamufata? Mwakoze. Umwana tumwakira ni inkuru twamenyeshejwe hakoreshejwe telefone, baraduhamagaye kuko bari basanzwe bazi ko tugira umutima wo kuba twafasha abantu kuko dufite undi mwana twakiriye ariko n'umwana mukuru ugaragara nk'uwo muri famiye ariko wari waratereranywe. Umwana dufite afite imyaka 17. Ubu rero nawe baraduhamagaye batubwira ko ari abantu bakorana na Bamarayika Murinzi, bakaba ari abakozi b'umushinga ukorera mu karere ka Nyarugenge, umushinga witwa Hope. Batubwira ko umwana bamwakiriye itariki hagati ya 20 na 18. Ahantu bamukuye bamutoraguye mu karere ka Gasabo muri ahantu bita Kabuga. Hanyuma mu kumutoragura umubyeyi w'uwo mwana ngo yamufashe amujyana ahantu hari famiye ze, abanza kwiyegereza imiryango kugira ngo bakire uwo mwana kuko nta bushobozi yari afite. Bavuga ko badafite umutima wo kumurera kuko amakosa akora yo kubyara ajugunya abo batabyishimira kuko byari inshuro igera mu mwana yari wa gatatu. Ariko hari umwana umwe wahuye n'abagira neza bamujyana ngo ari mu karere ka Muhanga, undi nawe bavuga ko ari muri Nyarugenge ko ntabwo twakurikiranye amakuru. Uyu rero bamutuhaye afite iminsi 19. Twabonye ari umwana warababaje mu kuduha amakuru no kumutwereka ko twasanze ari umwana afashwe nabi, ngo yari amaze iminsi 3 mu modoka bamugenda nawe mu kumushakira bamufasha. Rero bakingiriye nkuru nabasabye ko tubonana, turabonana. Umwana bamwonyeretse umwana ugomba kuba yakwitabwaho bitewe n'ukuntu nabonaga ameze. Basaba ko bajya kuganira n'umudamu kuko yari ari mu kazi, nsanga bari bamugezeho nawe baramuganiriza. Nyuma rero yo kumvikana nawe
basabye ko baza kudushaka nk'umuryango, baje nijoro nko mu saa 2 bamuzanye. Njye mbonye uwo mwana biba ngombwa ko numva ko nawe yajya mu bandi bana, kuko dusanzwe dufite umuryango w'abana 3 twibyariye. Ubwo rero byabaye ngombwa ko tumwakira, twumvikane nawe nagiranye n'umudamu. Hanyuma ibisigaye kurera nuko umubyeyi nuko ababyeyi ariko buri imbaraga nyinshi n'iz'umudamu niyo bagiranye ikiganiro n'umuntu nawe yababwira aho ya uko umutima yabyakiriye n'uko umutima wamuteye kumufata ko byamugendekeye. Francis, watubwiraho gato nawe uburyo wabyakiriye, uburyo byihuse, ni kubera iki byihuse cyane guhita wumva wamwakira? Murakoze cyane kuba umuntu asanzwe wari umubyeyi n'ubundi afite n'ubundi n'abarera, byatumye n'ubundi ngira umutima wo kwakira undi mwana, kuko numvaga nta kibazo n'abacu Imana yaradufashije tukabarera. Numvaga n'uyu nguyu kumufata nta mpungenge, Imana yadufasha n'ubundi tukamurera. Numvise mbyakiriye neza, nta kibazo. Murakoze. Wumvishe ubyakiriye neza. Ikindi ntabwo wigeze utekereza ati se ubushobozi dufite ntabwo twabasha kuba twakongera undi mwana, na cyane ko abantu bavuga ko burya umwana akiri muto ariho umuntu asabwa ibintu byinshi byo kumutangaho kugira ngo umwana akure? Numvishe nta kibazo, numvaga abyareza abo ngabo n'ubundi undi yaza nta kibazo, kuko nanjye nshobora kubyara n'ubundi Imana ikadufasha ikaduha ubushobozi bwo kumurera. Numvaga nta kibazo mu buryo bw'imibereho. Uyu munsi umwana amaze kugira imyaka ingahe? Afite imyaka 3 n'amezi 2. Ni ukuvuga ngo mwamufashe afite ibyumweru 3. Uyu munsi ageze imyaka 3 n'amezi 2. Muri urwo rugendo se ni ibiki byabagoyemo? Byabagoye muri urwo rugendo rwo kumurera muri iyo myaka 3? Kumurera nta cyatugoye cyane n'ukuri. Imana yagiye idufasha, kubona icyo kunywa, amata akaboneka, ageze igihe cyo kurya ibiryo biraboneka, tukabona nta kibazo cyane. Ubundi nabonye hano mufite n'ibipapuro ngo Fidele yatubwira, muri abakristo basenyera mu itorero rya ADEPR, gufata umwana mukahita mutekereza kujya kumushyira mu rusengero kugira ngo bamusengere. Fidele, byagenze gute kugira wumve ko nawe ugomba kujya kumurambikisha ibiganza? Murakoze. Buriya iyo tugendeye ku mabwiriza cyangwa amahame y'amatorero tubamo, ubundi batubwira ko iteka ryose umwana yaramburiwe amaboko, ibiganza by'abatambyi bijya bigizana umugisha. Mu kumwakira kwacu twagendeye mu ndangagaciro ya Kristo, n'ubundi uko urumva twafashe umwana ari umwana urerwa n'amata, kandi atari amata abonetse yose, yari amata tugomba kuba twagura mu maduka cyangwa se mu mabutike. Byari bigoye kugira ngo umuntu abyakire, cyangwa se n'amagambo umuntu arayumva ku ruhande, uko uyu mwana afite ubuhamya burebure. Bamufasha ari umwana, mama we yamutaye yari asanzwe afite ubwami, cyangwa se yarabanaga n'ubwami. Biragoye kubimuvugira iruhande, kuko buriya mu matwi ye nawe ajya yumva kandi agakurikirana. Umwana twamufatiye imiti igihe kingana n'umwaka wose, kandi ariko tumukurikirana, tujya no gushaka abaganga ngo badufashe kugira ngo baturebere niba ubuzima bwe bushobora kuba bwahinduka bukava aho bwari buri kugera. Ubu ngubu dufite icyizere kiri ku 100%, kuko amaze gusuzumwa inshuro zirenga 4, batubwira ko umwana yabaye muzima. Kandi icyo umuntu ashimira Imana, n'uwa mbere dufite n'ubusanzwe kesi nk'iyo yari ayifite, ariko bitewe n'uko twumva ko gusenga bijya bigira umumaro kuruta uko umuntu yakwizera wenda abana b'abantu, n'uwa mbere niko byatugendekeye. Ubwo rero ngiye kugira ngo mujyane mu rusengero bamusengere, numvaga aricyo ngendeyeho, kuko Imana ikora ibitangaza abana b'abantu batamenya. Nicyo cyatumye rero nkunda, kuko nagiye mpura n'ibibazo ku bana dufite, habona ko birangijwe no gusenga, atari uko twari dufite imbaraga nyinshi cyangwa ubundi bushobozi. Niyo mpamvu rero nanjye navuze ngo umwana mu minsi mike yari amaze agomba kujyanwa mu rusengero, tukamumurikira inzu y'Imana, tukamumurikira abatambyi, bakamwaturiraho ibiganza, bakamuramburaho ibiganza, bakamwaturiraho
isengesho. Ni icyo rero cyatumye ngira umutima wo kumujyana mu rusengero, kandi na nyuma yaho nagiye mbona ibitangaza by'Imana. Urumva nimba umwana yaranywaga kigozi akayinywa iminsi 2 cyangwa umunsi umwe n'igice kandi ntayibure kugera ubwo ageze aho kunywa amata y'inka byari bigoye, ariko ubu twafashijwe n'abakozi b'Imana cyangwa n'abantu b'Imana. N'ubu rero mu buzima bayeho si uko wenda dufite ubushobozi cyane, ariko njya mbona hari itangaza by'Imana igimukorera cyangwa igakoresha abantu bayo. Niyo mpamvu dufite n'izo mbaraga zo kumurera, si uko hari ubundi bushobozi dufite. Numva rero icyo kenshi twagendeyeho kandi ari nacyo tukigenderaho, kandi ari nabyo bidufasha. Abandi bana mufite bibaza ko harimo abakuru gato kuri we bageze aho baramwakira baramenyera, ariko usanga rimwe na rimwe umwana yaje agahora n'undi ukiri muto undi abamufuhira kubera uburyo wenda ababyeyi bamwitaho. Bamwakiriye gute? Gusa nababwiye ngo umwana afite amateka menshi. Umwana urumva bamuduhaye, hari uburyo bamutanga bakavuga ko bagiye kumushakira umubyeyi. Marayika Murinzi ni umuntu urera mu gihe gitoya. Twere byabaye ngombwa ko nyuma y'umwaka n'amezi hafi 7 baje kudusura, bamuduhaye badubaza amakuru turayabaha, badukoresha amahugurwa cyangwa se inama. Baratubwira ati rero umwana turabona ko ageze mu mibereho myiza, hari amafoto agiye ubona twe twabashyiriye. Badusaba ko umwana twamufata tukamubaha bamuboneye umubyeyi wa burundu. Rero byabaye ngombwa ko umwana tumugumana, kandi kumugumana si uko tutari kwemera inama batugiriye cyangwa n'ibiganiro twe twagiranye. Byabaye ngombwa ko abana n'umuryango bavuga yuko umwana yageze mu bandi atagomba gukurwamo, kandi abandi bana ukabona ko bafite umutima mubi. Bituma rero tuvuga ngo ubutaha haramutse habayeho kongera kwakira umwana, nta rukundo bamugirira bitewe n'uko undi yabakuwemo batabyishimiye. Umwana ntabwo tugeze tumushakira umukozi nubwo biga. Dufite umukecuru ujya udufasha mu gihe cy'amashuri, hanyuma baba batashye ni uwabo n'undi niwe bamurera. Kandi mu by'ukuri iyo urebye n'imibanire n'imishyikirano bagirana ubona ko bamufitiye urukundo ruruta urwabo bavukana baba bagirana. Rero nta kibazo kiri mu muryango muri rusange, nta n'ikibazo kiri mu bana dufite, ko bamufashe nk'umwana waje abakurikira cyangwa se umwana wavukanye nawe. Urumva dufite abana bakuru, umwana mukuru afite imyaka 17, umukurikiye afite 14, undi afite 13. Urumva ko kuba baramwakira ari umwana mutoya amufata nk'umuntu. None ubu ngubu aho umwana ageze, uko mutekereza kuri mwebwe mubona imbere hiwe ntabwo mujya muhatekereza wenda mwumve irabahungabanyije cyane ko bavuga uti wenda turacyarwana n'aba bari kwiga, we iyo mubitekerejeho mubona muzakomeza muri urwo rugamba, mwumva mutezwa imbaraga n'iki cyo gituma muvuga muti imbere naho turahizeye ko bizagenda neza? Abakozi bakomeje kubivuga cyane, uvuga ngo ukurera ni uko ababyeyi, ariko kenshi imbaraga neza inshuti n'abavandimwe. Umwana ubu tuvugana ibibazo twagize by'uburwayi byabaye amaze igihe gito yatangiye ishuri. Ariko mu gutangira kwe twakoresheje imbaraga twari dufite tuvuga ngo reka tumujyane mu ishuri, hanyuma tuzakomeza wenda tubone n'abamufasha cyangwa se tubone n'abamutera inkunga. Ko muri ubwo buzima bubaho, shingiye ku makuru nagiye numva yuko aba bana kenshi bagira abantu bajya babitaho. Ntabwo wenda turahaguruka ngo tujye muri icyo gikorwa, ariko numvaga ko gutangira ku ishuri kwe ashobora kwiga ariko akazabona imbaraga ziturutse ku bandi, cyangwa se natwe tukagira ubushobozi. Ibintu byose dukora ni ukwiringira Imana, kandi twizera tudashidikanya ko icyo gihe kizabaho. Numva nta kintu kidasanzwe ko twakoresha, ariko icyerekezo dushaka ni uko yatera imbere akazibeshaho, kandi pe yaba na byiza akagira akarusho. Kandi ibyo byose bikomoka ku burere n'uburezi. Kenshi akaba yana kwiga niko kwamuhesha amahirwe yo kugira imikorere n'ubundi
buzima budasanzwe birenze kubwo afite murakoze. bamubaha Francine yari afite irihe zina? yitwaga Ishimwe Iranzi. ubwo natwe tuhita tumwongeraho Sositene. nimwe mwarimwongereho. ni ukuvuga ngo ubu yitwa Ishimwe Iranzi Sositene. hanyuma abaturanyi cyangwa se uyu munsi iyo muri kumubona mubona abaturanyi bari aho hafi bo ayo makuru bagenda bayamenya, nimugire impungenge ko wenda namara gukura bashobora kuzamubwira ibintu bitandukanye bikaba byamuhungabanya? murakoze. mu biganiro byagiye bibaho twagiye twifashisha n'imiryango. iyo miryango itanga abana hari uburyo ishobora gukurikirana imibereho y'umwana cyangwa se imiryango y'umwana. twagerageje rero kubona umwe mu muryango ni umusaza ubyara mama ko papa we ntagowe azwi no ku gipapuro bari bataye berekanaga yuko hariho izina ariko ry'iripapirano yari yashatse kugira ngo ave kwa muganga. dukoresheje rero ikoranabuhanga no kwifashisha abaganga batweretse umubyeyi w'uwo mukobwa cyangwa mama w'umwana, tugerageza kujya kumushaka twifashishije wa muryango. twagiye kumushaka tumubona mu Bugeserano bitiririma, tugezeyo dusaba nawe nta bushobozi afite ariko tugerageza kugira ngo tumusabe amakuru y'imibereho y'imiryango ye. twamusabye ko yadusura nk'uko twari twamusuye, aradusura aje tuganira birambuye, noneho tumusaba ko yatugeza no ku yindi miryango yaba afite muri Kigali. yatugejeje ku bakobwa kuko afite abandi bakobwa bavukana n'uwo nguwo. mu by'ukuri iyo by'ubushobozi bw'abakobwa be ntabwo babuze ubushobozi bwo kurera umwana, ko umuntu ufite imiryango irenga 18 mu mujyi wa Kigali akodesha buriya bigaragara ko ubwo bushobozi arabufite, kuko afite nyina wabo utuye i Kabuga hariya mu wenda kwinjira kuri sitasiyo hariya muri wenda kujya mu Gahoromani hari ahantu hari bakunda gucuruza ibintu by'amagaze n'amamatera. tugerageza no kumusaba ngo twinjize mu rugo wenda tunaganire, we nta kintu yadutangaje yatubwiye ngo ntabwo ashaka kubonana natwe, nabishaka azaza kutureba. baturangira undi utuye i Masaka, nawe twasanze afite ubushobozi, afite umugabo w'umushoferi kandi nawe urebye n'urugo rwe rurakomeye, afite umuryango, afite abana 2. nawe tumusaba amakuru, we yaratwakiriye atubwira ubuzima bwa murumuna we, atubwira n'inama yamugiye. tumusaba ko wenda yazaza akaba umwe mu muryango akajya asura umwana kugira ngo umwana azakure azi imiryango ye nubwo twaba tumufite ari uwacu. atubwira ko azabikora, ariko numva hashize umwaka n'igice muri abo bose nta n'umwe ujya utekereza, nta n'ujya duhamagara. gusa umusaza we tugerageza kumuhamagara, n'ubu mu kwezi kwashize ibibazo bitangira twamuhaye amakuru, nawe atubwira ko azadusura, ahubwo twe kuko tubona arimo gukererwa turashaka kuzamusura. iyo urebye kuri iyo nyandiko usanga hari inyandiko twakoraniye imbere y'ubuyobozi bw'umurenge w'aho atuye, atwemerera ko umwana nubwo ari uw'umuryango ariko muduhaye burundu kuko nta bushobozi afite. hanyuma ubwo twagerageje kwifashisha amategeko, ubu turi muri procedure zo kumwinjiza mu muryango dukoresha irangamimerere. bamaze kubona bimwe by'ibanze ariko tuzi ko n'ibindi bizashoboka, hari igihe baduhaye bazabidukorera. numva ari ibyo byaba bisa nk'ibigendanye no guha agaciro no kumenyekanisha umwana, cyangwa se no kumva n'umuturanyi n'ubwo yakoresha imvugo wenda itari nziza, tujya tugerageza kumwumvisha ko hari undi muryango afite ku ruhande kandi umwitayeho. Francine, mu magambo makeya ni ubuhe butumwa waha ababyeyi wagize impuhwe, hari ubutumwa ushobora kubaha kugira ngo wumvikanishe uburyo gukomeza kumva ko kurera umwana bitasaba kuba ufite ibya mirenge cyangwa se kuba ufite ibintu amafaranga menshi kugira ngo urere umwana? ni ubuhe butumwa waha ababyeyi muri kano kanya kugira ngo bagire umutima nk'uwo wagize? murakoze. kurera ni byiza cyane, kurera umwana utari uwawe njye nabibonyemo umugisha mwinshi cyane, ariko kuko hari ibyo Imana igenda mbona, hari ibyo Imana njye nabonye igenda ihindura kuva twakwakira uyu mwana.
nkabona ni ukuri hari umugisha uri kwinjira mu rugo cyane. Ubwo rero icyo nashishikariza ababyeyi ni ukugira umutima w'impuhwe wo gukunda cyane nk'abana nk'aba cyane ko umuntu ababonanaho umugisha. Ubwo rero akenshi ababyeyi umutima w'impuhwe bakakira abana nk'aba ngaba badafite uburyo bwo kurerwa n'abandi. Murakoze. Fidele, wowe niwe butumwa w'abagabo bagenzi bawe? Murakoze. Njyewe nayibonyemo imbaraga zidasanzwe kuko uko tugenda tumenyerana n'uyu mwana, uko twagiye tumenyerana, nagiye mbona hari umutima ushobora kuba w'impinduka ku muntu w'umugabo. N'ubu hari amajwi menshi wenda yagiye yumvikana, uburyo yakiriwe, uburyo yamwakiriye mu buryo budasanzwe vuba vuba, ashobora kuba ari n'uwe, ariko ibyo ngibyo byumvishe bishobora kuguca intege, ariko ngewe kuko mbazi yuko nabyakiriye mbikunze, njyewe nashishikariza abagabo bagenzi banjye kwakira abana nk'aba batereranywe, kuko umwana aravuka ariko ntabwo aba azi icyo agiye kumara ku isi, nta n'ubu azi icyo azakorera igihugu. Numva ko ubwanjye wajya amwakira akamuha impuhwe, akamugirira impuhwe, biruta cyane kuba wafata amafaranga yawe ukajya uyashora mu bintu bidafite umumaro. Ubu ko umwana utashye akwereka umutima w'uko agukunze, nawe ugomba kumwereka umutima w'uko umufitiye impuhwe ukagira icyo umufasha. Njye rero byarashimishije cyane, ntabwo ko atari umwe, ariko nubwo barenze umwe, mba numva ashobora kubagirira impuhwe zirenze izo ngirira abanjye, nubwo n'abanjye makunda, ariko biragoye kubibwira abantu kereka babyibonera cyangwa se wenda mu buryo bashobora kubyakira. Njye numva nabashishikariza kwakira abana, umwana uwo ari we wese, turetse n'aba ngaba n'umwana abona ku muhanda akabona afite ikibazo, kucyakira ukamugirira neza, buri wawiteganyiriza ejo hazaza, cyane cyane ku mwana. Numva nta bindi bidasanzwe twababwira. Murakoze. Turabashimiye. Yego, murakoze nawe.